Aha noneho shabute uri ku gahiti tu. Do do do, wamubonye? Aho wahereye pe. Wamubonye? Ah, YouTube urebye yaranamuhembye ngira ngo. Buri wese arasa nk'umukara neza neza. Do, uzi ko yabaye umuhondo mo? Reba hasi ni ka made in China, hano Aha ni- agapantaro ni ni urwembe, Nike, aha ni noneho Nike. agapira. Aha ni Nike. Hashe mwana, ni ukubera iki YouTube iguhemba ukibagirwa abo mwakoranye sha? Sisha, kuva ryari narahembwe nkakuba? None se Ubu sha ko mbona ushobora kuvuga ko n'amafaranga nikorere ku giti cyanjye ngomba kuyabahaho y'ukwezi. Ko mbona wavuye mu cyaro ukajya mu mujyi, nkaba ngaruka ukaba waragarutse mbona umeze neza. Uretse nyine urabona icyo mbaye. Ndaje mufotore. Aya nanjye ndaza kumufotora. Mugenge asigaye akeshaho amafaranga, ubibona? Nabanye ubundi. Reba agasize asigaye ahagaze none ni akanyogosho asigaye. Oya, twebwe nyine ahangaha ni mu cyaro, natwe tuba turi tuba twibereye nyine aho ngaho pe. Ahubwo si ko mbona hano hanahindutse? Mutipe aragafashe. No. Yaragafashe, none se bahatagafashe Ariko neza. ibigaragara byo hano harimo Urabona iminsi ukuntu y'imirabo. ubyibushye. Ahubwo uraruzi. Ubu reba aka kaboko sha, wowe urimo urambwira ngo ndahorose, reba aka kaboko, ubu ndahorose koko. Cyangwa mujye mugabanya itiku nk'ibyo ngibyo. Ahubwo si Uzi yuko mvuze nabi ngo ubu ndahorose? Ubu ndabyibushye, ariko njyewe hari YouTube iramutse nk'ubu nanjye memye. Muvu nyeme. Kuko nahatwi. Imodoka yarigeze. Ko nahita ngura cya Prado. Wewe. Prado imodoka. Wowe mafuri. Nahita ngura DF. Uhembye. RDF. None se ko iyazana mu madolari? Nagura RDF. Yewe rero. Imwe RDF usura umva. Umusirikare. Umushinga muzima mbesiri wowe. Imwe ya gisirikare. Reka tubwire sha. Imodoka uzayiraramo? Sigira se nera, sigira nera mafure. Igira ine. Yicaramo, ntabwo yicaramo. Hari n'ukuntu kiryamye ukagarama. Ndetse uzabonamo n'umuryango wawe. Do do. Uzabonamo n'umuryango wawe. Ndeba we. Harya ubu nk'ubu muryango nkutungiye mu modoka, tukajya duhora twimuka, ubu nabamomba nawe inzu ituye ahantu hamwe ntiwimuka, ariko najya nyigendamo. Ukubitamo ikibiti. Tukarara i Kigali. Ukajya i Nyabihu. Ejo nkirarira Nyabihu, ejo nkirarira i Gisenyi. Ejo ukarara i Nyamirambo. Niba rero muri niba ushaka mirongo imodoka yo ine. kubamo, nimba wumva ushaka imodoka nyine Ubu zinsabisha uburyo abayeho neza. Uzagure kiriya kimodoka cya fuso cyogetse kontineri, aze bariya muzajya mwiberamo. Naho ubu mwebwe ntabwo gute wowe. Rwanda rufite intugu z'amabati mwana, n'urwo sinarenze urwo ngaho. Wamubonye? Ndebere. Ni byiza. Ntabwo telefone mufite? Udutelefoni, ehe, njye narafunukuje, mfite rwa gatosha. Umunsi nguriye mari naguze rwa harya rugura ngahe? Ufite na touch, ufite na touch. Hoya, mfite na rwa touch. Touch, zana turebe. Zana turebe, ndahita nkuha amafaranga. Yaduha amafaranga, nanjye mfite agatushe, nanjye mfite agatushe. Touch ariko. Telefone yanjye ndayishaka. Aha, ahubwo nawe nagufasha. Ariko naza ngenda kubaza. Nanjye Phone. yanjye Nanjye nayo mfite, nanjye yanjye nayo mfite. Nanjye urayiyima. Telefone se ni izawe? Urandebera sha. Wenda ndabizi neza ntabwo ugeze reka. Ntabwo arenze. Nagarenza. Ntabwo nabyemera, ntabwo njye nabyemera, ntabwo arenze. Ubu saruri. Aho sikora buriya. Wazanga ari hari. We ntawe ntabwo yaba arenze hano gusa. Ntabwo yaba arenze aha ngaha. Wowe tuba Uwanyu. Uzi yuko neza hano hejuru njyewe ni ikintu gihanutse njyewe. Ahantu hari mu rusyo. Mana we! Arimo arunduka. Mana we, ntabwo harimo ngo. Rukase hehe ahangaha rukase? Aha ndamubonye. Vaho, va nawe. Telefone zanyu ndaziba. Ziduhe. Reka duhe.